Ikize ntacyo bamari. Iryo jambo risubiremo ngo ntacyo bamariye. Urakoze cyane. Urakumva? None suri mubi. Uretse bande ndangize ubyumve neza. Ucyagera egoko. Ufite amatsiko nabyumvise. Ateye ubwoba. Umva ubwire rero. Abavandimwe babi. Nge nkora muri banki. Ehe. Bwa mbere nkitangiye gukora yo nakoraga nyine kano kazi gasanzwe gusa nyine abayobozi baza kungira icyizere banjye mu manage banki banki reka mama wawe noneho ewan yake ni mu gihe yake ni mu gihe umva ubwo bazatereta kandi ashaje umva rero ndaho tu ubu biri kugenda paraporo ubu agafaranga ari kwinjira paraporo yuko mbere nakoraga urasa nukora muri banki ndasa nukora muri banki yese ntuye hano hantu koko aha ni mu kajagari mu gipangu batari ubushake bwawe ahubwo yerekera nanjye basi niyo bamemba makeya yego ni ubushake wanjye kuba ntuye hano ariko ntejo wundi nkahavumva harambangamiye hari akavuyo abana iki shatse birumvikana naye nakora muri banki ngo nzakora ariko njye nuko mba mbishaka dore nashizeho abantu nyine banshakira inzu gushaka ahantu hari inzu nziza ahantu nyine hatari urusaku heza urumva noneho mpimukirije ubundi rwose ngewe fe nawe nzanyitiye muri aka kavuyo kangaha reka taha umva kabisa mama wajya yigurira fanta yicare yega kabisa rega bagomba kubaho neza harya urambwiye ngo nawe ushaka akazi ayiwe umva biri banza wiki banza wige urangize none nurangiza uzambwira ati finshakira akazi maze yo kuzakabura wewe uko iyo mubona gutya tiriza umva nshyireho umuhanda mba mbona mbona akazi nanjye kuri banke umva nake pe ya amafaranga ako gushaka amafaranga ukiri muto ntabwo ari byiza banza wige urangize sha nibyo ariko banza wige urangize rwose naho yemeje ubundi narabibonye nyamara njye nkubwira kazanyishakira kazanyishakira oya nzagushakira rwose dore nirirwa mburangira abandi bantu urumva mfite abantu benshi ndangira iki nawe uzakabona we akazi karahari kandi umukobwa mwiza wese ni gute yabura akazi umva ariko urasa n'amafaranga ubyumve kwagireka koko ni ukuri urasa nayo kabisa ntabwo ari cyane nyine ni uko hari igihe umuntu aba yanze kwigaragaza kugira ngo abadapfumura inzu ugomba kuyatsimba ugomba kuyatsimba da ukisanisha n'abandi ni ibintu biri muri gahunda wenda niyo ntagura inzu imeze gutyo ariko nshobora kugura n'indi nziza isa nanjye donc cyo kabisa niko bimeze ubundi iyo umuntu umuntu uwo muri famiye akize ntago umuntu yajya kwandavura kandi uzi ko ayiwe ndabizi mama rwose barabizi nanjye ndamureba rigiye nize kumusura nsanga arakeye ndavuga ati mama ni wowe mba fureshe nawe afite ahubwo bazamuraga uburozi buri kuvugiriza hariya rwose wazahamukura ariko mfite gahunda yo kuzana kurwanya tukabana gute koko mbaho ntafite umwana wanjye ese si ikibazo ni ikibazo gikomeye oyagira umuzane ariko mama ntazigera muguha adakurahije azamuma dore n'ubungubu mba naramuzanye nuko mama ahora ambwira ati irungu agakobwa kanjye narakamenyereye nyine nuko aramfite akara ariko sha simbizi nanjye dukomeze tugende se sha erega dufite byinshi byo kuganira niko bimeze yewe ese fizi ni ndagiye yuko nawe ufunguye dore ndagiye ku ishuri aho yiga ngo bageze ego ko iki garuka iki se kandi urakoze cyane kumbajije urakobwa nibikize umva uramuvuze mita nibuka he umva mubwira Dorcas uriya mukobwa akunda ibintu byo kuganira n'abantu cyane urumva ibintu by'utugambo ntazi urumva umunwa ese nicyo ushatse kuvuga agira amagambo amwe ateye ubwoba aba ashaka kubazabaza kugira ngo buri kantu kose akamenye umva rero mubwire urakubwa akiza aha ngaha yambaje akazi nkora nicyo kintu cya mbere yakirije
gusaba ngo kubayeho neza ngo ibiki n'ibiki ngo baho ubuzima ngo baho ubuzima ngo budasanzwe bise ibyo ni ngombwa biranamureba se umuntu ndamureka mu rya sine uwa kabiri arambaza yambaye nk'inshire eshanu ambaza gukora iki none agira amatsiko arenze kwemera na byo agira amatsiko nyine we abashaka kugira ngo amenye buri kimwe nahise mu kwanda mukati nyiva yo hano ndambwira tumva uzi ikintu nkora ati nakoraga muri banki se ariko nyuma yaho baza kungira manager ubu ndi manager wa banki nawe nuba wamushushanyije ukuntu wagize mama nyine nawe mubwiye nange kumubwira bitandukanye ndavuga ati kwako mama mucyaro nyine ayo zana bamukira wabiyemiye umukobwa wanjye ishema ndavuga ati wasanga arababwiye ko nkora muri banki ndavuga ati reka nawe mubwire ko nkora muri banki umva aratungurwa uyererere umva uriya mukobwa agira amagambo impamvu mbikubwiye ndagira ngo uzamwirinde nta magambo nshaka umva ntayo nta magambo nshaka arabasabasa dore nk'ejo bundi yaratagiye kumbaza ngo ngusenga uyu mwana ngo nyina ngo ibiki n'ibiki ashaka kumenya umwana ni uwahe inkomoko ye ati si umukobwa rero abantu kumwirinda si umukobwa noneho ni gatike rero nta nubwo se kutabajya ukundi ndabizi ntabwo ukundi umuntu kwinjira oya umuntu unyinjiriza se abantu ishaka kunyinjira gute nkandi ntabyo uzi ndacyagutura sitori z'uriya mukobwa nguteze amatwi unomiwe gisibibaza impamvu bafite amatsiko ariko hari abantu bateye kuriya si n'amatsiko gusa iyo abagira amatsiko kamenya ikintu kikarangira uri yarateranya umva arateranya ese muhara mu bwirwa magana muri karitsiye baramuzi baranamutinya umukobwa mwiza kuri akagira ubuzima ntabyo uzi yigeze guteranya umugore n'umugabo ibaze kwinjira umugore n'umugabo arabateranya mba barashwana bijyana nabo bakora divorce abo ngabo ni babandi nyine baba papa ni gute sibyo nje naba nkundana n'umugabo wanjye umuntu akaviriye ngo je kudutandukanye ni zango nyine n'ubundi ziba ziri mu marembo oya amagambo arasenya amagambo arasenya ati rero ibaze uriya mukobwa aramutse amenya akazi nkora abo ngabo rwose ntabwo mushyigikiye ibaze amenye ko noneho nicuruza yeye umva ngira rwamagana wese yahita imenya ati fiye sha umva reka nze kubwire mama we yabasebye gusa se kutavuga umwana wanjye rero abambaza ngo he ngo gasaro ngo kutamuzana ako se ibyo biramureba ndabizi se ako nyina yamwiyamye yabonye se gasaro abayeho nabi haramutse nawe yarabimbwiye yambwiye ko umwana wanjye abayeho neza umva soze ko nkoresha uko nshoboye kose mama icyo gitenge kiza akakibona n'umwana wanjye akabona imyenda myiza shamva kugira uwa mukobwa rero ngomba kumwirinda nge ntanga nawe n'utugambo mwirinde ntanga utugambo n'ujya umubona nyine umusuze bisanzwe ntabwo mbashakana uko washiduka umubwiye yaduteranyije amplice ugasanga uracitswe urugero umubwiye ibaze noneho ibaze ari njye ubigizemo uruhare kugira ngo akazi kawe kano kazi ntabwo ari akazi keza nyine ntabwo ari akazi keza kuburyo wagenda ubyamamaza ngo nguvuge ati ngo nkore iki niyo mpamvu mbwiye ati uriya mukobwa nanjye tubana muzi uriya mubyanya tubana muzi agira amagambo na nyina arabizi ko agira amagambo akoze umuntu nkuriya koko ni gute wifashe ukamuzana mu rugo rwawe uzi njyewe ndamutse menye kuri umunyamagambo ntabwo wamuzana niyo aba ari murumuna wawe kuki rega uriya murumuna wanjye ikanze kubwira yewe ndamutse ndamutse menye kugira amagambo tayari ntabwo wanzira n'impamvu ngiye turi inshuti nuko nawe nyuri siriyasi mbereke ariko njye naramukazanye mu bw'ubugambo namukorera ibintu atigeze abona mu buzima bwe nuko nyine ngo nyine urabimbwe ntabwo nzamwirinda ntacyo wababariye na ba Dawidi data ndizera neza nashidikanya ko mwami nanjye ugiye kuba data ndagusabye kujya mwami mbabarira mana mbabarira icya
muretse uriya mwana Jordan imwe. Ndakwinginze kugira ngo umbabarire Mana. Nagusabye kugira ngo umbabarire cyane. Data nagerageje kwica Jordan mwana muto. Data namufashe nabi. Data ndabizi neza kuri Imana igira impuhwe. Ndabizi neza kuri Imana igira impuhwe. Data girira mu mugaragu wawe. Girira umugaragu wawe. Data nakoze byinshi bidashimisha amaso yawe. Data nifunga mu bya. Ndakwinginze kugira ngo umbabarire. Ndakwinginze kugira ngo umbabarire. Mana babarire umugaragu wawe. Mana. Urakoze cyane Data. Ushimwe. Himbazwe Mana. Haleluya. Mana urakoze. Mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze cyane Mana. You are not serious. You are not serious. Uri mu biki koko mana? Uri mu biki? Ku waku wakize ubwenge buzima. Imurasakuzana ntabwo ari kukumva. Uvuga ibyo bintu. Akusukura umuginga wa Erike nawe ukwiye gusaba Imana imbabazi. Biri kukiye gusaba Imana imbabazi twakoze ibintu bitari byo. Ye Mana se. Hari Imana nyinshi. Mfite iyanjye nawe ufite iyawe. Hari uko iyanjye ingenza. Y'umwimerere. Akwiye kuvuga ibyo bintu. Imbabare udatuma mvuga nabi. Oya ngenza. Ubundi iteka ryose. Iteka ryose iyo umaze gusenga agira ngo hari umudayimoni uhita ukohereza. Uba uri mu biki. Wajya ureka nkasenga nawe ukaguma mu byaha. Icyo cyagakunda ibyo bijyamo uyireke nanjye nsenge uya muri wowe nagenza kukubangamira vuga ko ariko mvuga gahoro mvuga iki mvuga gahoro usikare usho kukumva ntabwo usikare mu cyumba wa murezi ako ako erike tuvugisha ukuri kucyumbangamira ubundi kucyumbangamira ahubwo se kucyo ari wowe uri kumbangamira njye ndikubangamira gute njye nigeze nkukoraho iteka ryose ubushaka kugira ngo nserere nawe abavandimwe babiri abavandimwe babiri umwana muto mufata nabi ntimuziko gato gakura abavandimwe babiri